kurimbuka murazize naba baba bavuga ijambo ry'Imana uko ritari nimwirindimbuka mwirindimbuka sinsha wandise iki gitabo ni Pawulo nimwirindimbuka wowe uzunanirwa kubabarira umugabo mwatonganye mwese ngo zoguma kubabarira wowe ko wababariwe burundu bayuda baruzuye hano abantu bari mu kugambanira Yesu bakamusubiza ku musaraba kandi Yesu yarawuvuyeho umuntu ari mu kuba muri etaje akazareba abari munsi ngaho abasuzuguye etaje Yesu yaziririyemo imikate kera ye murakamba bwiza ukuri kwima abantu bari mu kuva kuri Yesu kubera ntapa nimugaruke mwirinde zambwa ndiyo kandi ngo mwirinde n'abantu bakebwe gukebwa kubi Filipi kabiri n'umurongo wa kabiri ndaje kumubwira aha agarukira undi nawe rubone reba ba Filipi kabiri murongo wa mbere undi nawe areba ba Filipi gatatu n'umurongo wa kabiri undi nawe arebe Luka wahabonye ba Filipi kabiri umurongo wa kabiri uramanuka cyane hepfo musoreshe umunezero wanje guhuriza imitima mu rukundo yego mwibwira kumwe muhuje imitima ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice kandi ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari kandi ntimwifata uko mutari ahubwo mwicishe bugufi mu mitima umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta yego komeza umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe aha ubwe gusa yego ahubwo azirikane nabandi mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu uwo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana yabanje kugira akamero k'Imana tiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa cyo kwicarana ahubwo yisiga ubusa ajana kamero k'umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu kandi ngo agira ishusho yacu natwe amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka kandi ngo ntiyanga no gupfa ndetse n'urupfu rwo kumusaraba icyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba andi mazina yose garuka toneka aho ngaho hatoneke nico cyatumye Imana imushira hejuru cyane izina risumba yandi mazina yose imuha izina riruta yandi mazina yose kugira ngo amavi yose itonde ruboneka we itonde mwana wanje kugira ngo amavi yose fukama nawe fukama kugira ngo amavi yose agira gutewa kugira ngo amavi yose kugira ngo amavi yose afukame mu izina rya Yesu ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo mu isi kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari uwiteka ngo Imana Data wa twese ihimbazwe dukomere ijambo ry'Imana amashi yemwe nimureke ruboneka ari busoma nono umwuka wo gusoma ni wujeho reba aba Filipi gatatu kabiri amawigira imbere ni page naho nyine kabiri mwirinde zambwa mwirinde ingosi z'ibibi mwirinde n'abakeba gukeba kubi komeze igize fara ya kandi kandi kwese kuko twebwe turi abakebwe gukebwa kwiza abasenga mu buryo bw'umwuka w'Imana tukishimira Kristo Yesu ibyumubiri aha ahubwo jeweho Pawulo nabashaka
nabashaka kubyiringira nabashaka kubyiringira nabashaka kubyiringira niba hari undi wese rekera umwana waje imana iguhesa umugisha simbira kuri ruka wa gasani we no 24 umurongo wa 50 Abajana hanze banda bo ngabo abigishwa abageza ibetania arabasora abageza ibetania araba arambura amaboko hejuru abaha umugisha abaha umugisha akibaha umugisha akibaha umugisha atandukanywa nabo ngo azamuka bamureba azanwa mwijuru azanwa mwijuru nabo baramuramya nabo barafukama baramuramya basubirana Yerusalemu umunezero mwinshi baguma mu rusengero iteka bashima Imana amen amen hari mwene data wavuye New Zealand eh ari ha turakwegereje pa ngwino uri ani muri munawanje aherutse gukora ubukwe vuba ha none ga nawe yaje ngo tutara muze rubone tugiye kubyina mu minuti itarenze 15 na 14 naho itarenze aho ngaho hari ikibazo kirimo hari ikibazo twite jewe nda insi minuti mbwiriza buri gisirimba ntimukagicemo igisirimba kizagenda ngo mwe nkabaranzwa mugere nkahari imbere uri muri pasaka turi muri pasaka turacyari muri pasaka uko kwezi kose kwa kane ni pasaka twizihiza insinzi ya Yesu pasaka reka mvuge hejuru ya Yesu nuko yatsinze urupfu na satani nakoze nimara mbabwira ubujya seze yabigishwa mbabwira ikintu kiza kiranga umuntu wasezeranye na Yesu La faite. Yesu yaje kukona twe twaje. Nyina yamutwista amezi 9. Munda aratera yonka Maria. Maria aramubyara. Amuzukira ku mezi 9 ngarya wavukiyeho. Yesu ngo ntiya yamaca kugufi yambara kamero ku mugaragu w'imbata. Siko ba ngo yiyambura ubumana abusiga mu ijuru imana isigara ibubitse kuko ntamana ntamwana ntamwuka aramanuka yinjira mu nda y'umukobwa w'igihume wahumye isi hariho abantu bibiri bivuga ngo ni sinti yari kwiriye ko bayibamo nti twavuga ngo amen hari abagabo batatu imana yirase mu ijuru ariko ico duha ngo twirata imana izitwirata muzi umuntu gukorera imana ariko imana yayi muhema Maria marayika araza aramubwira ngo uri igitangaza mu bakobwa bo ku isi Maria taho urahiriwe ma haho uzatwara inda uzabyara umwana w'umuhungu azitwa Emmanuel Imana iri kumwe nawe Maria ntiyamubwiye ngo yaye ntiyanahakanye yaramubwiye ngo se bizogenda gute ko ntararyamana n'umugabo kandi umuntu utwita zararana n'umugabo icyo kibazo kirakomeye Maria aramubwira ngo yaye ntabje abagabo n'abagore umwuka wera azaza kubundikire umwuka azakuza ibindi ni jewe na data watumye Maria aramubwira ngo bimbere uko ubivuze mwami ti twavuga ngo amen Marayika arazamuka amezi abiri atangira gucira Maria yarwayire kwenka rijya namwe muza mu rwara ngo atangire gucira kari cyati Maria aratwita umukobwa w'igipfuki yabyaye ikinyendaro Maria aracecheka ngo bukeye Yosefu amubenga mu rwihishwa bukeye marayika aramubwira ngo ariko yose
uzigi hume uwawanga ikintu gifite hataze gifitiki gifitiki gitangaza umwami wa mahoro Yosefu ngo arasabwira Maria ngo mbabarira nakoze igitangaza nari nakubenze Maria aramubwira ngo nari nzi yuko marayika gukubanura yarabizi narimbizi ntaco novuga kuko navuganye na data na warakuganiriza ngo bukeye ndiko nditonda kugira ngo mwumve ahantu twavuye ngo buce arabyara ndeke gutindaho kuri Noweli tuzoyivuga ariko ngo abyare haba ibintu bitatu bikomeye titwavuga ngo amen kinto cha mbere ngo abungeri nibo bamenya makuru ba mbere abandi bagore bari mukubyara baka amakuru akamenye mwana wa kiri ariko marayika ntiyabwiye abakire yamabwira abungeri ngo nimuzamure ibipataro bikite n'ibikoti musure umwami Yesu yavukiye mu biraro ngo barazamuka n'amasahanuka ariko Yesu yes mureke tugume kuri Yesu mu izina rya Yesu kubera iki kubera ko yavutse nk'izindi mpinshi ntiyagiye muri biriya birenge ati bari mu kugura bagatwikira umwana Yesu icya kabiri ntibamuteye urushinge rwo kumurinda tetanos aho icya gatatu hari imbeho nta misonga Yesu yarwaye Yesu tiyagiye kwa muganga ngo bamutere inshinge z'inkingo Yesu ngo akurarishana cy'umushishe ngo giteye imbabazi ngo gishimwa n'abantu n'ima tetwavuga ngo ami ngo bukeye ngo atangira akazi program Imana yari yamutumye ngo arayendeze atangira ngo kuvuga ubutumwa umunsi umwe ariko nkunda Yesu ye nakagabo kagahume kesa musume ngo nyina yamujanye mu rusengero gusenga kuko abayuda bose basengaga kaza kitora tosa gato Yesu azayitora tosa ngo yegera abatambyi asiga se na nyina kaza babaza se kuri ya musomye byagenze gute kuri abanyamategeko batangira kumusobanurira tesawa noneho ngo uko agenda agarira n'abantu ngo bumva kuko Yesu afite ubwenge bwinshi kurusha abandi bana baraho umunsi umwe ngo binjire mu ikanisa rya Yerusalemu ngo barakabwira ngo shango ngwino ube nkusoma hano ngwino usome igitabo none ngwino ngo azingura umuzingo w'igitabo ngo agwa ku ijambo riri muri Yesaya rivuga gute wa umwuka w'umwami Imana ari kurishe ngo yasigiye amavuta kugira ngo mbwirize titwavuga ngo amire amen abayuda tije kuyo we mwene Yosefu na Maria shawu mukene wewe niwe Imana Yesu za umwuka wo kubwiriza abantu tiva ha baramwirukana Yesu ngo atangira ivuga butumwa simbitinda ufite ahantu nja gutinda ngo agitangira ivuga butumwa murabizi bagiye bamurwanya biriya pasteri yavuze umuntu ari mukugira ngo azamuka abandi akaba ari bo bamurwanya reka kumurwanya tuzi ico Yesu bavuganye nawe ngo buce Yesu ngo atangira gukora ibitangaza atangira gukiza abantu ati uyu nguyu yaje yaratumwe na nasi Berzeburi niwe wamutumye Yesu arabihorera ngo arakomeza noneho ngo agera azura bapfuye abantu bamwe baravuga ngo nukuru kwima uyu ni umwami w'abayuda ngo buce ako Yesu yagiye etape par etape tiyazamutse mu kavuyo yagiye yubaha inshingano zose z'abayuda agenda zirenga ngo buce Yesu ngo atangira kubwira abigishwa be arababwira ngo nimugende mutegurire pasaka kwantuze muzi catumye yavuze ngo kwantuze yarazi ko abayuda baca inyuma bakaja kubuza uwo muntu Yesu yakaza acanganyikisha abayuda ntibamenye ibyo avuze umunsi umwe yarababwiye ngo nije mutsima w'amanutse uva mu ijuru abayuda atayi wewe ninde wokurya sha wewe ninde wokurya wewe naho Yesu siko yari kuvuga ko ari ijambo ry'Imana ryamanutse niwe mutsima w'amanutse uva mu ijuru ibya Yesu bizabiyobera abantu batazi Yesu ariko abazi Yesu bazabumva ibyo Yesu ashaka kuvuga haleluya haleluya titwavuga ngo amen Nsinzi bana nanana Nsinzi boko bw'Imana muze turirimbe Nsinzi subiramo wa Nsinzi bana b'Imana
Intsinzi bwoko bw'Imana muze turirimbe Intsinzi ya Yesu Subiramo we Intsinzi bana b'Imana Intsinzi bwoko bw'Imana muze turirimbe Intsinzi ya Yesu Hallelujah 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 Yesu yanesha urupfu na kuzimu ngo bageza kwantuze baramubwira ngo tuheza aho dutegurira pasaka harababwira ngo icumba kiri hejuru umuntu ari mukuba muri etaje akazareba abari munsi ngaho abasuzuguye etaje Yesu yaziririyemo imikate kera itaje Yesu yazibayemo kera cyaje gusezerana kwisi abigishwa ngo babategurira icumba cyo hejuru muri etaje ngo ngashike mu barafuze harababwira ngo tugiye kurya umutsima n'umubiri wacu kandi kugiye cyanje cyo kuva mu isi kirageze Yesu ngo amanyagura umukate chapati bagiraga bya chapati bikomeye cyane aragikatsa ariko Yesu yagira kubwegeye ngo agikatsa Petero aravuga ngo nukuru ku Imana y'umuntu uyu muntu bijyaye tubwiye byo kugenda birabaye arababwira ngo nguyu umubiri wanje murye ngo muza mubigenza gucya kugira ngo munyibuke ati twavuga ngo hami ngo afata igikombe aragishimira aravuga ngo iki ni igikombe gisezerano gitanzwe ku bwa benshi ngo muza mukimwa kugira ngo munibuke arababwira ngo ende turwa amaze bagicagabo ntibari ko bumva nibyababwira bamwe batoma bamavyifutamo nk'ababarya ibiryo bisanzwe Yesu arababwira ariko ngo niyo muriye gutya muza mubigera gutya kugira ngo muzibuke umubiri wanje n'amaraso yanje titwavuga ngo amen Yesu arasamuka aja mu gashamba ka Getsemani naho ngeze niyo hari ijambo ushaka kuvuga Ngwagese mukashamba kagesema ariko ashana abagabo batatu Petero Yakobo na Yohana ngwabageze nkahanga harabasiga abasiga ngo ngitambwe kazinga arasa rasenga ngo data igikombe kindenga Imana ngo imutere umugongo kuko yari yuvisha senze nabe arasubira ari garura ngo mana tibibe nkuko ushaka ngo bibe nkuko ushaka wewe titwavuga ngo amen Imana ngo irahindukira imwongerera imbaraga Yesu aravuga ngo good aragaruka abwira aba Petero rwose Petero kimwobana naje akanya gatoya kuko abangenza bagiye kuza Petero ariko nkunda Petero ye kunda Petero Petero ntiyagira ngo buryarye aramubwira ngo wa tubizi ko tuzatujana cyane uko imiti mirakunze ariko ikibiri waduhaye cabaye febre utureke arababwira ngo nyabuna nimubane naje gatoya iwe yari ko areba igikombe kimutegereje Yari kwareba ibintu agiye guhura nabyo asubirayo aragaruka asubira ngo agaruka ubwa gatatu arababwira ngo tumaruke tugende kuko ngo bangeze barashitse ngo baje kugera hasi ngo babona amatara nijoro saa 9 zo mu rukere ngo babona baje kumufata batanze nabanditse ngo bamugere imbere Yuda Iskariyoti bayuda baruzuye hano abantu bari mu kugambanira Yesu bakamusubiza ku musaraba kandi Yesu yarawuvuyeho Nigish. Yes, ngo tazahishwa iby'abantu. Yes, ngo azabyerekwa akabimenya. Yes, aramubwira ngo se Yuda we, uko nguko kuragambanira umwana w'umuntu, waho umukubita amabizi yo kubesha yo. Yuda umubandi. Hari abantu bari mu kugambanira Yesu. Bamukubita amabizo hari abantu bari mu kugambanira Yesu bakabesha hari abantu bari mu kugambanira Yesu bakica abandi muba hari abantu bagambanira Yesu kubera ububeshi ariko nimureke kugambanira Yesu amen ngo baramufata bakimufata Petero ati nubundi nakaza nkureba nti wari tayari nakaza nkureba usugenda sagara nzagutse nakaza kubwira gange ya minsi yose bajanye yagiraga imbugita icuma ariko Petero bede haravuga ngo icuma kigiye gukora sasa umusada tararararara abandi barihinda babaza kureka Yesu
Yesu ngo yegera Petero sese Petero kurya twariye umubiri ugira imbugita wowe nabwiye ngo muza mubigenze gukya mu nyibuke umwe namaraso imbugita iri kwitako Petero aramubwira ngo nakaza nkureba nkabona turi tayari singaye kere radufashe ahubwo mbwira turwanda ahubwo akazi gatangi halalo yasara mubwira yasara mubwira ngo Petero we sinzanwanisha ibyuma sinzanwanisha utunefu oya no manura regioni imwe ibihumbi cumi na bibiri sokora akazi reka kwitanga umugambi wanje yabambwe yarazo ati birarangiye tumushime mukiza kandi ubaza garuka kutujana mu ijuru tuzaririmba dute tumushime dore bibino ye murebe sha Yesu karazuka ugacata gatorewe no no trose de baba titwa fuka ngo ami Yesu ngo baramukuru bana nkabajani bamufashe kuko kwimpesire kumuntu utagira iki umuntu utagira kivugira ngo baramukurubana baramukurubana ngo bamujana kwa Kayafa ngo bamushitse imbere bamukubita inkoni nyinshi ngo baramubwira ngo nimumujane kwa Pilato ngo bakurura Yesu ngo bamujana kwa Pilato avirira na kera amaraso y'abantu arya yabwiye ba Petero ariko Petero no ngo akarunguruka gusa akazareba ibyo Yesu acamo ngo abandi naho bama basubira iyo babaga ararobaga abakoreshaga imisoro tuje gusaba amademandi zacu birarangiye nuko noneho ngo arangize Petero aramukurikira ati jewe yari yaravuze Petero mwibuke ngo no gupfa tuzopfa Yesu aramubwira ngo inkoko itarabikaka uranyihakana gatatu Yesu ngo bamujana kwa Pilato Pilato ngo agenzura ibirego babamureka ngo babona ntacu Yesu bamushira arababwira ngo seyeme murashaka ko mabohorerane barya abantu bamusasiye ibitenge yinjira muri Yerusalemu barya abantu basasha amashami y'ibiti barya bashasha imikindo nibo bavuze ngo bohora Baraba wica Yesu Yesu ngo akubura amasakare Yesu akare arwa Yesu Yesu ni umunyembabazi we uzi unanirwa kubabarira umugabo mwatonganye mwese ngo zoguma nkubabarira wewe ko wababariwe burundu ngo bamukura kwa Pilato ngo bamujana kwa Herode Herode ngo arebe abona tacha arababwira ngo njewe sinza nk'imanza aha nimusubize kwa Pilato niba ufite ijambo ryanyu ngo bamusubizayo Pilato ngo agiregeze uburyo yomuboho umugore we aramubwira ngo we kora ibintu ngo yandika letere ariko yayibatereye afite n'agahinda babohora bara Yesu ngo baramukurubana bamujanye Goligota bamujanye yaviriranye Yesu ahwera inyota yamwishe umusaraba bari bamwikoreje wari uremereye n'inkoni yarayeho kuva saa kenda ko baramukubita ko baramujaniye bakamugarura bakamujanino tekereza nta muntu wari kumuha amazi nta muntu wari kumwegera ngo amubwire ngo data we komera abantu bose bari bamuteye umugongo bariko basa nkaho atagira iyava n'iyasha kwari ukugira ngo tubabarire ibyaha ibiriya byaje byose Yesu yabyishizeho ngo baramujana baramukuru titwavuga ngo amin ariko mbe ngarukeho inyuma gato ngo bamugejeje ahantu bacana ikombe hari nijoro sino rwandeka ko kantu ka Petero abagabo ngo batangiye kota n'abagore none aha bakomeje sinzi ibintu bahataye umugore araza ni Petero nawe aranyomboka imbeho yari yabaye nawe aricara data naho gicaga yicaye karareba ibyo Yesu arimo ngo yicare ako Petero rero nanone wewe ariko ndababwira icyatumye atari yarahebye
umukobwa araza tariko kandi yabagore bagiye kugusebya za kureba akakwitegera akazagira atese ko mpaye mbona nawe nakubonye uri kumwe n'uyu mugabo peta atishikirwiyo jewe ariko mwabakobwa mwe ntasoni mukigira ngo ava kuri iryo kombi aragenda ngo akigenda umugabo umwe aramubona atese kutambutse uva hari yuza hano mbona ningendo yawe uzujana na Yesu atariko kibabashikiyeho ngo asimbira kuri haleluya haleluya ukugira ngo icumani Yesu yavuze gisore ngo akihagera undaramubwira ngo nukuru kwima cagihe ushuba ijuru ya mugabo ivuga yawe irakwerekana kuko wajanye na Yesu yes ngo akageuka ngo arahindukira ngo mure petero ngo ararira inkoko ngo isubiramo gatatu petero ngo yamagenda asha kuroba aravuga ngo urwawe rurarangiye ndagiye kuroba ye mureke mbabwize ukuri kwima abantu bari mu kuva kuri Yesu kubera ntapa nimugaruke yes batubabarira ibyaha titwavuga ngo ami bamujana kuri gota ibyo bahakoreye simbivuga ngiye kuvuga insizi yiwe ikuzima nimara muzure gatoya akanya gato nuko amakuru bararangiye sinosigaga Yesu mu kuzima ndamusiga guteze kandi yarazutse duteraza hari 12 haleluya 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 nimube tayari yemwe nimube tayari ibintu biracitse haleluya wa kukanda sha numva ubwami bw'Imana bugereranywa arabwiriza abantu bakizwa abantu benshi
munsi wa kabi titwavuga ngo amen ati mugende mushaka icanda cindogobe hano nicareho cicari ciwe yaragitiye ngo yicareho ngo nguye umwana w'itama w'Imana bama basasama babi undi munsi yatiriye imfa tamfa Yesu bari bamucukuriye batiriye iyunda ati wowe utarapfa katuba dushizemo Yesu nasabanze yu akayaza Yesu numuhagaye yes namara je azovuga ko Yesu yazutse bazana special force timwicara habasha turabahemba kuzogeza Yesu bose abasoda barahara burakeye kwa gatandatu burakeye ku cumwe aje kuba mu rukere marayika ngushinzwe umushitsi imana yamubwira ngo we nkushaganya sha shaganya ngiye kuzamuka shaganya ngo akanda ubuto umushitsi ugira uti amaze abasoda batangira gukubitana sekusi ariko hari igihe usanga gukorera imana amahoro ukayikorera muri sekusi igira ibihigo yo gukubita sekusi ukayishamo neza kandi ukayikorera batangira gukubitana imitwe ngo batangire gukubitana imitwe Yesu ngo arazuka haleluya soda cyangwa muri bamangama bakora mu kigega cha leta bakuramo ifaranga ngo nyinshi barababwira ngo turabaha amafaranga abasoda ati ntibaza bahakana niyo yovuga azeme samani afanda muvuge ko basinziriye abigishwa baraza baramwiba ifaranga arateke ngo bagisoka yongorera umugore
Shakiri ijambo uhishe uyu mugore wawe sinzi uko biri barimeze umugabo umwe wacu familia yagiye muna umva makuru y'abagore we aho kandi twaterera haleluya ngo bagera muri familia baravuga ati ijambo tuvuze n'irya bagabo nta mugore ntiyagira umugore ntiyagira umuntu ubwira umugore umugabo umwe ashaka boko hejuru ati yo mumenya ko tutabwira abagore magadarena arategereje arinze konza kumubwira aya makuru turi jewe ndamubwira ati sawa genda wewe umubwira abandi bacece kare wacece sasa nuko nabo batavuze ariko ntawuze uhisha umugore amakuru arasota ababwira ati sheri twabona akira akira uje guha yesu yesu zutse abona abahamya ba mbere yesu mbabwira amakuru y'ikuzimu atatu gusa yesu ngo yaramanutse ageze ikuzimu ngo ashikira ahantu ba aburahamu bari bahobeho arababwira ngo nimundinde gatoya hari akazi ngiye gukora hano hepfo ngo aramanuka asanga aho ba kayini uriya pasta bagica aho bari babohewe ngo arababwira ngo mwebwe mutegereze iteka nzagaruka kubaciraho simbabohorera ngo aramanuka ngo asanga satani narufuna kuzimu bari muri fete fete kanyanga yasasa muza makuru ngo bari ko bavuga ngo rupfu yari ko abwira kuzimu ngo se sinamugupashira na gatano nimugoroba rupfu ate sinamukuzaniye shefu atariya munsi y'ibirego atahubwo nimwifate neza murebe uko mwigenza igihe ngo batangiye kwifata neza yesu ngo akajitokeza yesu azayitokeza mu bintu byacu mu bibazo byacu yesu azayitokeza ngo yitokeje satani aramubwira ngo akira n'ubundi waranesheje mu ijuru akira ifunguzo usige mbanze nkora akazi yesu ngo afate ifunguzo aramubwira ngo nahawe ubutware n'ubushobozi ngo arazamuka yesu ngo arazamuka ngo agere aho baburahamu bari baboshe kuzimu ngo arababwira ngo nimuvemo mwese aburahamu ngo arinanura ati we twari dushiriye ino we barazamuka baca muri Yerusalemu ku manywa y'ihangu abagabo wagera ku musozi Yerusalemu abantu bakavuga ngo twe muri yasi yari yaba aturiya niwe kurukwima ngo baciye muri Yerusalemu kumagwa ya haleluya ngo rubanda rwose rubarebe yesu ngo arage wewe mu gitondo kare kare mariya nabandi bagore ngabangaye ngo barazinduka baje ku gitondo ngo basanga abagabo babiri bicaye barababwira ngo se ko murashakira umugabo muzima ubapfuye mugende mubwire ba Petero mubwire na bane Yesu yasutse Yesu amaze kuzuka ngo yereka abigishwa iminsi mirongo ariko agejeje umunsi wa nyuma ngo arabamanura abajana hanze niho twasoni titwavuga ngo ami ama ngo abageze hanze arababwira ngo bakora y'Imana bane nawe abigishwa atari aho ati kindi cya kabi musigara n'umunezero n'ibyishimo ye pasa kayano nimwakira amahoro y'Imana ngo atangira kuzamuka bamureba arazamuka we njoni muone ayi njoni muone baba y'umwema njoni muone baba y'umwema reka ndangize haleluya wa ngo aratorongera neza ngo bamanuka i Yerusalemu ngo bafite ibyishimo n'umunezero mutahane ibyishimo n'umunezero Yesu yatsinze ibintu mutahane ibyishimo n'umunezero Yesu yaranesheje haleluya wa haleluya Yesu yarasutse asigaruka kutujana Pawulo yandikira Abafilipi arababwira ngo yanga ubwo Yesu yapfuye akazuka yambaye umubiri w'abantu mwirinde zambwa ndiyo kandi ngo mwirinde n'abantu bakebwe gukebwa kubi mwirinde imbwa murazize naba babavuga ijambo ry'Imana uko ritari nimwirinde imbwa
sinje wandise iki gitabo ni Pawulo nimwirindimbwa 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 mutegereza Yesu karaza azaza kutujana kandi ada Hallelujah! Mwishare, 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 mwishare.